Bakunzi ba filime nyarwanda, turabasuhuje. Ikaze kuri uno muyoboro mugari wa YouTube channel unyuraho ibiganiro bitandukanye ndetse n'ibyegeranyo. Nimuze mwongere mufate agatebe, muze mwongere tujye muri ino meeting, maze twongere twungurane ibitekerezo biri mu birabera hano kuri runo rubuga rwa YouTube channel, ndetse kuri ino channel yitwa Igisigo Legacy, ndetse n'ino channel ya MK. MK ni umusore w'umunyabigwi, ni umusore w'umunyamateka, ni umusore wakoze filime irangije irakundwa cyane. Rero ndagira ngo muze mwongere twicare hano, twongere tuyisesengurire hamwe, tuyirebere hamwe uko bimeze. Ese kuki itari gusohoka? Bimeze bite? Ibyo ngibyo turaza kubirebera muri kino kiganiro. Ese bimeze bite? Kandi muze twongere tuganire ku mukobwa wacu witwa Rina wigeze gushimutwa, ariko bikarangira aje kuboneka, bikarangira agiye kwibera iyo ngiyo mu gihugu cy'amahanga aho yagiye kwiga. Kandi nanone muze mwongere tuganire kuri uno musore witwa MK wabashije gutegura ino filime ikagenda igakundwa cyane, akigarurira imitima yacu. Murabizi yuko yayiteguye, arangije kuyitegura birangira umusore witwa MK agambaniwe na mukase, birangira nawe aburiwe irengero, ariko ku bw'amahirwe y'Imana aza guhura n'abakobwa b'abatabazi, baramutabara, bamujyana mu rugo iwabo. Ubu ngubu ariyo amerewe neza cyane. Yari yarataye ubwenge ariko atangiye kwibuka. Kandi nanone muze kunyemerera kuri uno twongere tuganire kuri uno musore witwa Tiger urimo urababurisha. Ese Tiger ni muntu ki? MK ni muntu ki? Rina ni muntu ki? Ese ino filime igamije iki? Rero ndabasaba ngo mubanze mukande subscribe kugira ngo turebere hamwe icyo bari cyo muri ino filime yitwa Umusore w'Umukire. Kandi tubashishikariza kuza nanone kuza gukurikirana indi filime mu buryo bwa videwo, kuko byanga bikunda ishobora kuza kuca kuri uno muyoboro mugari wa YouTube channel witwa MK. Kandi tubashishikariza gukanda subscribe kuri iyo channel yitwa MK, mukanyaruka mukaza no kuri iyi ngiyi yitwa Igisigo mugakanda subscribe, kugira ngo ubutaha tuzajye tubasha kubana mu bindi biganiro bizajya bica kuri uno muyoboro mugari wa YouTube channel. Muze mukande subscribe kugira ngo nayo tuyizamure, ubutaha nayo izayibagezeho mu buryo bw'amavidewo. Impamvu nkora ino audio ni ukugira ngo ino channel nayo ibanze izamuke. Nimara kuzamuka neza cyane, imaze kugira abasubscribe bigiye imbere, naho hazajya habasha gucaho ino filime iteye ubwoba cyane, wavuga yuko yarangije kwigarurira imitima yacu. Kandi mbasaba ngo mubanze mwandike aho ngaho hasi muri comment icyifuzo cyanyu, mukande like ndetse munatere comment, kuko ibitekerezo byanyu bibinyamibwa cyane. Murakoze cyane. Uwo mwari muri kumwe n'Igisigo Legacy, kurana bakurutsindira kuriza hafi y'ishyamba rya Kibira, umwana wasamwe ku bwa Roho Mutagatifu akabyarwa na Bikira Mariya. Mukomeze kugira umunsi w'amahirwe ndetse n'imigisha y'Imana.